basirira amenyo wa mbwawe akashone icyo cyakorakaje koko ku buryo urakara bigeza anga umve ntumbwire ntumbwire wanje igereye wa mbwawe ukora ibyo ukora nurangiza ugende umbeke nk'amafaranga urayohereza wa mbwawe y'umurizo mubi uyahagarikisha ubutubuzi bwawe uzakisha minambara yabaye wakema gugunyereza kubera iki koko iyo ukima neza byari kugutwara iki iyo ni kugubirije sishanje ariko Serena rwose ntukagera akazwa n'ubusa dore ahubwo kanze nayengeze ngo nzu nyongeze dore nubwo no kazane binakazane kazane kigali shishe wa mbwawe uzanuzana iki nkubwire ako shere nawe wirakazwa n'ubusa dore n'iki n'iki ega shere nawe urabiryoshya reka nubwo jimba wegera uko nguko nazi nubuye nawe iyo mbwa yigice nayikaze no nkayimaraho yose akoshere basa amafaranga yanjye amafaranga yanjye mba nakwiye kugashino k'inkuba ntuzigera unamenyera wanjye nayimbwawe shere nase bwongo bwe koko tubigenza rega nanjye rega nagabari njyewe nta kuntu waha umuntu igitubu kigugunyereza kure yanga igitubu ni icyanjye ikintu cyatumye nyigungubiriza nasanze mbora wari igice itamagije bituma nyigwa nose nicyo cyatuma unyema kuriya uriya mumotari si ibiceri yaguhaga njye so ntabwo nari kuguha amafaranga nk'ayo yaguhaga nimba yari afite imboro ndende imagije ayimera ku gihe ntumbwire wambwawe ntumbwire ni ibiceri byanjye naguhaga wari kuma neza bikagira inzara niyo mpamvu rero nanjye amafaranga nayafungishije amafaranga yanjye amafaranga nyimba nabonye nyabonitse kugira ngo nandaraze nange igituba cyanjye aya buriya wabonye ugira ngo nakorongoranye muhugira ngo buriya sinari kukwishyura ariko buriya ureka nkubwire umbwire iki wakagombye gushyiramo imiyaga ukakima neza nkakwishyura yose hamwe hanyuma twarangiza tukenezeza nyine ubutubuzi bwawe wigeze umutubuzi njye ngwereze igituba cyanjye nishimye nujya umbeke guhagije amafaranga yanjye uyahagarike igituba ntabwo wakimaye wishimye kuko iyo uza kuba wishimye wari kukima ukananyarira ariko urame igituba ntunyarire ntimunyarire se we nari kunyara utanyaje wa madiyo shebe nawe rwose nyine ntukagira akazwa n'ubusa dore buriya imbona yawe yanze kugeramo ngo nari kunyara nari kunyara n'inyajije ako shere wumfasa nyine bimeze nko kurya pome ariko nyine nawe dore daza basi uyu munsi dore unyongere sibyo reka nkubwire ntugire ngo nuriya mukobwa warongoye ukamujyana y'amafaranga yanjye azaguhagama nakubwiye ngo mba nakwiye kugashino k'inkuba nakukira mu mafaranga yanjye hoyura ni igicucu yari afite sida y'imisaraba ine niyo mpamvu namwambuye ariko wowe rwose ubwo nanjye umusida wawuzanye urumva ushaka kundongora nanjye nguwunsige reka nkubwire wigize umutubuzi amafaranga urambeshya ngo wayohereje wanjye nayimbwawe ariko shere nayo nayohereje nuko nuko wanyimye keya ubu se ubu gusohoka imboro ireshya umusozi ngo warongoye wakwishyura koko nanjye n'impamvu nayishubije regabureye byumvikanye na neza nana yagusubiza ariko buriya shari ntacyo numvikana nawe tuvugane ntacyo nyine nkusubiza yawe sibyo se umva ntacyo numvugana nawe n'ubundi ukurinze ibishyimbo abakurinze imisuzi jyana umushyuko wagufate cyangwa uzongera ubufate ariko shari nawe wakamara n'iswerera n'ubundi dore ugiha n'abandi.